Abizi neza soso genda ugihura nawe kubera gahunda mufitanye cyangwa n'imigambi mufitanye ariko urusonje kucirika ugiye mutandura mushaka mugitandura giye uragarutse saa 9 n'iminota uragiye saa 7 n'iminota uragiye ubu se uyu munsi nagishyura ngo kwiki nagishyura ntabwo wari wagiye ntabwo ugarutse ubwire rake ahubwo ntabwo nabyaye nk'abandi umureke onye tumureka nitumuvugisha ajya yivugisha bituma riri kisa ko nubundi noneho ye yomoyeho sinzi ibyo yari ari guhura na Mutoni bari gupanga mutane amushyiramo ibintu bagapanga ibintu byawe utamenya ari nibiki none soso karana kuhinduye giye hehe kuhinduye giye ee kumenye da rawuriye ngagize ukirengagize ubuze naguzi gahonda dufitanye yee gahonda soso yee nakubwiye yuko ngiye gushakisha mutoyi waze gutanga amafaranga gere ngomba kumwishaka uvuye yo nubundi urongiye usubiye yo ngomba yo nta mwenda afite wo kwicara ngaha nta mubona ariko soso wacu imbaraga zanje ibitekerezo byanje ubwenge bwanje byose biri kuri mutoyi urumva ntabwo ngomba kwicara ngo nanari soso ntuzabone nkwihura cyangwa ncisha bugufi ngo ugire ngo ibyo byose simbi mutoni uramushaka yere kandi ufite amakuru yuko wowe mutoni umufite muri kumwe mwirirwana ngo ngewe ngo we ngiye mfite mutoni ariko mana yanjye ubwo si yinjije ari kuvuga ko genza ari mutoni umva mama reka nkubwire ikintu kimwe witonde udashika kunkomeretsa cyangwa ndombe igikwasa urumva neza ibintu byo kuduhinja ariko yewe wibwira ngo ndabahinda reka bika gapira hasi kuri mbabwiye ntabwo ugenza ahantu mutonari ngo ngo nanze ahantu mutonari ukirirwa urira urira nze ahantu mutonari shobora kurira ubizi kubera gahunda mufitanye nyine cyangwa gahunda zawe ntunabimbwire ariko kandi se umuntu wabikubwiye uramwizeye neza ko afite amakuru yanjye wimbaza ngo ndamwizeye neza amenya ko isaha ku munota iyo usohotse hano uba uri kumwe na Mutoni nta bindi kukwiye wamushakiye se nka telefone ifotora akazagufotorera njye ndi kumwe na Mutoni akakwereka mva nkubwire soso mbere yuko wizeye amakuru binabaye ngombwa iyo telefone ayo mafoto yaza ariko injyana mu mafoto menya ko uhamanyije n'umutima wawe uko usohotse ugiye guhura na Mutoni ndumva no guhora wacurika wacurukura ntabwo bishoboka nubwo wacurika gute soso undusha kuba uri muto ntabwo undusha ubwenge urabizi neza ko nubwo ndi umukecuru ntangana nawe njyewe ushobora kubeshya nkakwihorera ariko ibyo urimo byose mbifite nta byose hano mu kiganza cyanjye ariko mama ni ukuri kw'imana pe njyewe ukuntu uburanga ufata sinzi ndakubaha uyu mubyeyi wanjye ariko ikintu mfa ntigikunda kumbabaza ni uko umuntu aza akaguha amakuru y'ibiruha warangiza ukayenya si byo ubugeni njya wishimira noneho kujya nirirwa niruka ndangisha Mutoni izahantu ufite gahunda urimo ntabwo urimo kumurangisha soso iturize kandi ntaramubona mwarimu sinzigera nicara ndakubwira ariko soso ntaramubona hano ushaka kuzagenda ubibwire n'abayobozi uzabeshya mugeze ryari ko ese urinda umwana ngo tuzabeshya ryari uzacurikigeze ryari wambanye ndi kumwe nawe usibye amakuru ibihuha urimo ose ni nta kitagira iherezo koko nyine nta kitagira iherezo ariko narumwe tegereza wowe wirebere n'amaso wivuga ngo ntegereze vuga ngo ndabizi neza soso genda ugihura nawe kubera gahunda mufitanye cyangwa n'imigambi mufitanye ariko urusonje kucirika ugiye mutandura mushaka mugitandura giye uragarutse saa 9 n'iminota uragiye saa 7 n'iminota uragiye ubu se uyu munsi nagishyura ngo kwiki nagishyura ntabwo wari wagiye ntabwo ugarutse ntabwo uhinduye ngo ntusubiyeyo ntahinduye se urumva jye narya umukumu ntazi ahantu umuvandimwe ariko rwose ariko iza mukwe ntushaka kumubegeye ntacyo nacyo njye nakubwiye ko njye ntangana nawe mu bukinisha sindimo ujye ukina n'abana bagenzi bawe ariko mama reka ntabwo ndi umwana mugenzi wawe njye maze kumenya umuntu urimo uraza kunteranya gute ni izina ry'imana namubaza kuzageza ubwapfu atanabyibuka wamubabaza namukanda ni nk'ibyo byose muba murimo nyine njye mupanga bipanga urabona ari njye wishimiye ko nawe sasa uko uvanze misiyo ntabwo ari kwigirangira reka nkubwire ikintu ubwo se urabona muzika ubwo nta kintu na kimwe nzabakura ngo munyizere icyo nzakora cyose muzafata nk'umunyabinyoma mufate nk'umubeshyi noneho uri mukuru uzemera ko ariko namuzanye ahangaho wamuzanye namuzanye ushobora kujyawe kuzababona utaramuzana rero noneho sasa bikubwire ngaho rero ahubwo reka nkubwire ikintu cyiza kora ako kantu kurenza ukuri muri zeri bivuye hanze soso uzafata ku mugabo aragari izuba ari uzizera abantu baza mutoni uzizera abantu baza baguha amakuru y'ibinyoma ugeze ryari uzabyizera ugeze ryari ko ahubwo warafashe warafashe ugafata umuntu waruba ubuse ibyo birirwaga baza bambuga ariko mama uzi ko burya bibagirwa soso ntabwo nganara nakuye ko imyaka mfite atari nk'iyawe sibyo neza
ubyumve kandi ubyumvisha amatwi abiri yawe ntago tungana ntuzongere kumbesha ucaha ucahino kora gahunda za urimo aranyereka amakosa y'ikintu kimwe sibyo nimba wumva ndimo ndakubiri reka nshaka umuvandimwe wanjye utambangamiye nanjye nakubangamiye urumva genda muhure genda muhure genda duhura se ndamukura he genda muhure nahari hose gusa imana ijye imurinda nta nubwo yaraho n'amahanga nta kibazo genda muhure ye mumuvuga ubundi twamuvuga iki se so ntabwo ngutangire sinagukomye mu nkokora genda muhura mukomeze gahunda yasanjye ariko ntuzongere kundagira kuko njye sindi ihene barage ariko ndi mbwira ngo duhure wigeze mbwira ahantu ariko ujye njye kwa musanga icecekere ituza genda gake nakwe gukomereza urugendo kugenda bwo ndagenda urabizi nuko nyine genda dake karamema ubu tuvugane nagira ngo nguhe akazi niba senti atari no umushakishe ntakumubonye abaye kise kandi mama bigenze ute nagira ngo ushake uriya mwana senti yego yiruka nkakurikire susu ubuse ntiyagiye ko nari mubwiye ngo ngagende nyine ajye kuneka arebe yuko yakongera akababona wiki nta hantu twamugarurira su manza ataragenda harakiri mu nzu simbizi umva rake rwose ngo bigenze ute reka nkubwire igihe namenye amakuru neza sinabikubwiye yuko mutoni na soso bahora bahura ntago nabi wabimenye wowe ntago ubizi nuri amwana yabimbwiye na none ho raso sari marampinja rika sasa araje ahita yiyambura asubiyeyo ngo agiye ngo agiye ngo gushakisha mutoni mana yirwana bagiye gupanga ndabubwiye ni soso witucurika ntago turi abantu curika wagenda muhura na mutoni kuko ufite amakuru ko buri munota mwa muri kumwe ukusotsana mwa muri kumwe genda rero mupanga ibyo mupanga ariko ntuzongeye kutubesha arirenza ararahira ngo nishake telefone izafotora ayo mafoto ngo iyasane bari kumwe ngo uwo ni umuntu ubateranya ngo naramuka amenye ngo uwo muntu ngo uri kuza kuvuga ibyo bintu hanamuteranye ngo amubeshere ngo azamubabaza ubuzima bwose ngo bwe bwose ngo azamukorera ikintu yaba ari mu mazi abira kandi ko kuko bisa kose azamukiye ko senta yambwiye yuko bivuganiye bari kumwe na mutoni bahagaranye ariko yarahera ngo naramuka amenye uwo ari we ngo azamubabaza igihe cye cyose uriya mukobwa se niba arazadukora ibyo turabimenyereye gusa ikibaje ni uko yakwica umwana w'abandi azibeshya twebweho rero nta kibazo dufite kuko twe gukora ipanze ntabwo bijya bikunda buriya uriya mwana imana izamurinda twebwe hari umunsi imana itaturinda ngahamarozi ngaha ibiki ubu uyaba none ko yamubyukije ngo amujyane saa cyenda z'ijoro buriya uriya mwana yaza kuba ikigoryi akabyuka buriya yaba yaragarutse nyine nawe yamenye ubwenge wamenya rero uko bizagenda n'ubundi wa muntu wabona anamufasha akamujyana tukaburirwa irengero ariko nakuntu yiyoberanyije ngo yigize umwana mwiza yisabishwa imbabazi umubwire rake ahubwo ntabwo nabyaye nk'abandi umureke ongera tumureke ntitumuvugisha ajya yivugira bituma rero iki se ko n'ubundi noneho yomoyeho sinzi ibyo yariye ari guhura na mutoni bari gupanga mutoni amushyiramo ibintu bagapanga ibintu byawe utamenya ari n'ibiki none si ntacanze senti yaseka nzi ndebe ko ari mu nzu wenda mubwire amugendera unono arebe ahantu agiye arebe ko bagiye guhura umva ashingura ikirenge agishinga umwe arenga undi arenguka ni ukuri ukoresha uko ushoboye umva niyo bitaba umuriro umunota niyo haba mu mwanya w'undi agarutse kuko ntabwo ari kumara isaha yose atagarutse guhindura ngo asubire ejo ushobora kuba wabona nira ahantu hafi muri izi karitsiye ntabwo mbizi ni ukuri ashobora kuba ari muri izi karitsiye ni uko njye mfite intege nkeya nabideka kandi nabafata wowe ntabwo wabishobora rake ahubwo uriya mwana seti niwe ugomba kubishobora agenda ajya mwikinga agenda arenge undi amwikinge paka ariko bitebye bamwicira umwaka noneho uzi bamuvumbuye noneho ari mutoni na soso urabona aracyari n'umwana bamuhinja reka wa seti nawe kumugira iki nawe arakaze urabona umva yaharwana intambara yahitirera icecekere ntabwo yoroshye senti yanamaze kumubona ahubwo ntagapfuke katavugirwamo rimwe nta soni uriya rega ati hagazeho ntabwo washobokana na soso soso uri hariya uramubona ariko we ntuba umureba kagwa yamaze kudufata mu kiganza yarafumba se gutya reba nyine nk'ukuntu aba atugira injiji amafaranga ngibiki ubuse uretse ko ari imana twe tumuvumbura iyo tugipanika tukayamuha ari kubabonye irasiyo amara iminsi abyinira bajya kurya nyine babyinire bavuga ati izanjije turazirakije
bajye kwishimisha we na muto. Ubwo rero nuko uvanga gakundi ha. Kabuhere, ubundi si bari kurara. Yagiye muri ghetto. Eh cyacha cyara gyura kibirara kabira ariko rake. Mutoni ntagari umwana. Imyaka afite ntago yize. Eh ngo ngwice. Imyaka za 30 wowe irenga nta soni urabona umuntu yayabura harara. Banumwe nuko hipe. Ubwo gakundi giye kujya. Niyo gushaka inde. Neza neza paka ku buryo amucunga mpaka abaguyeho babikinge ntabiyereke ababonye abafite nta telefoni yayindi nka yayindi ibibaye yakuzaniye mama foto ako se ubundi ntuyifite ukaba ari wajya kubafotora se uya senti akaba n'abafotora ko yatangiye ntabwo nanjye nayihase banayimwambura bayimwambura ko bamuvumbuye noneho bamukamura na telefoni byonyine bamubaye nako akaba bahita bakamuha kandi bamubwiye ati uraramuka usohoye umwuka mu kanwa kavuga ko ari twe twayikwaze turakwereka ntabwo telefoni yanjye nayo n'ubundi rero yashyanga ngo ni soso ntabwo rishobora kwemera ko wabonanye mu gihe nta gihamya bari kumwe gira vuba.